Ijambo ry'umunsi, icyizere cyo guhindura isi. Kugira ngo uze kumva neza ibi ngibi tugiye kubwira, biraza kugusaba gusoma muri Tito igice cya 2 kuva ku murongo wa 11 kugeza ku wa 15. Tuba mu isi iri guhinduka byihuse kandi mu buryo bwirukanka cyane. Ibyiyumviro byo kudatuza, kumva nta mahoro dufite kandi turemerewe cyane biratwugarije aho turi hose ku isi. Iba ariko ku rundi ruhande nta kibazo na kimwe biteye kuko dufite isoko y'ibyiringiro. Imana ntigihinduka, ububasha ndetse n'urukundo rwayo byatugejeje ku ijambo ryayo ihagararaho kandi ritajya rihinduka namba. Iyo dufite Imana iba muri twe, tubasha kubaho neza, dutekanye kandi tutitaye kubitunaniza uko byaba bingana kose. Isezerano ry'Imana ku byiringiro byacu ryazanywe n'Umwuka Wera kandi ni kimwe mu bitugize kuri ubu. Kimwe mu nshingano z'Umwuka Wera ni ukongera kutugirira ubwonko bushyashya. Umwuka Wera atwongerera imbaraga zo kongera gutekereza ku bitubaho nk'uko Imana ibikora. Mu gihe cyose tutabona ibitugora ndetse no guhangayika kwacu nk'inzira yo kugera ku ntsinzi, nta na rimwe tuzabona ko umugambi w'Imana wari mwiza kuri twe. Kugira ngo rero Umwuka Wera abashe gukora akazi kandi bitanga impinduka ku buzima bwacu, tugomba kubanza kwiga ijambo ry'Imana. Uko dusoma, Imana izagenda ituma tubasha kubona uko ikorera bizera. Tuzabona kandi icyo Imana ishaka ku bana bayo ari bo twebwe, ndetse n'uburyo yerekana ubuhangange bwayo n'urukundo. Nonaho ubu tugomba kongera gutekereza ku cyo Imana ishaka. Nyuma yaho Umwuka Wera nawe azatuzira, atwibutsa amasezerano ndetse n'umurongo Imana itwifuza aho twasomye. Umwuka Wera rero ni ingenzi cyane mu buzima bw'umukristo kuko Imana yamuduhaye ngo atuyobore mu buzima bwacu bwose. Atuma tubasha gutuza, aduha icyerekezo ndetse anatwereka inzira nziza z'ibyishimo tugomba kuba mu munsi ku munsi. Imana iguha umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwagaho na Nibinije Evangelical Ministries International, ariyo mu magambo ahinnye izwi nka NEMI. Tangirana umunsi wawe n'ibyishimo watewe n'ijambo ry'Imana, ukora subscribe hano kuri NEMI TV. Biroroshye cyane, ni ugukanda kuri ako kantu k'umutuku ubona, ubundi ikintu cyose dushyizeho ukaba uwa mbere kukireba. Ntugacikwe n'ijambo ry'Imana tukugezaho umunsi ku munsi, komeza ubane natwe. Waba warahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Waba wifuza inyigisho zacu zisohoka buri munsi zikomeza umuntu mu bibazo? Twandikire kuri nimero yacu ikoreshwa kuri WhatsApp, ariyo ikimenyetso cyo guteranya 141 232 650 34. Wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com. Bikore tuguha amakuru arebana n'ishuri ryacu rya teolojiya wiga ku buntu kandi ukaryigiraho uri hose. Turanakugezaho kandi izi nyigisho zitandukanye zikomeza umuntu mu buzima bwe bwa buri munsi.